Twongeye kubasuhuza rero bakunzi bacu, amazina nk'ibisanzwe ni Mukanyandwe Angelique. Rero ukunze video zacu, comedy zacu, wakora subscribe, share, like na comment, ugakanda hasi kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu, video zacu, amasomo yacu bibashe kukugeraho ku gihe. Aba bana rero bafite impano yo kubyina itangaje, babitangiye bakambakamba. Aha rero murabona ko bishimye, bagiye kutwereka impano zabo mu kubyina. Yes, umuziki usanzwe. Twagiye rero mutangire kubyina bana banjye. Thank you.
Yeah.